umugore yabayeho, umugabo nawe abaho, bose babaho babana. Mwitangiriro mu gitabo gitagatifu Imana yararemye irema byose, irema ibiti, irema amashyamba, irema inyamaswa, irema ibimera ndetse n'ibitamera, ibyo kurya byose, imbuto, indabo n'ibindi byinshi cyane, byose irabirema ibishyira mu gace gakomeye cyane bitaga Edeni. Nuko mbere y'umunsi wa karindwi w'ikiruhuko ngo Imana iruhuke igira iti reka tureme muntu mu ishusho ryacu, tumuhe kugenga isi ndetse n'ibiyituye byose. Ubwo nibyo kandi yari imaze gukora byose. Uwo murimo wayo yari imaze gukora ukomeye cyane, iwerekera uwo muntu yari imaze kurema. Mu kurema ihera ku mugabo mwiza cyane kandi muzi cyane mu mateka ya muntu, imwita Adamu. Ibyo bimaze kuba, nyumiza Adamu maze mu kuboko kwe kw'ibumoso ikuramo mu rubavu umugore mwiza cyane amwita Eva. Urumva ko Eva yagize umugabo, Adamu agira umugore. Ariko mu buzima tubayemo muri iki kinyejana cya rimwe, hari umukobwa ashobora kubura umugabo cyangwa se umugabo akabura umugore, mbese bakaburana burundu. Mu kinyarwanda cya nyacyo bavuga ngo umirwa, naho kera bavuga ngo uyu mukobwa yaheze ku ishyiga. Gusa byose ni ukwiga. Reka noneho uyu munsi tuvuge ibintu bigera kuri 6 byafasha umukobwa wabuze umugabo kumubona, akamubona mu buzima bwe bwa buri munsi. Nitwa Eric Nshimiyimana no muri kumwe, naho iyi ni Bizaza TV Rwanda muri kumwe. Ubuvumbuzi, siyansi, ubushakashatsi bucukumbuye, imikino n'imyidagaduro, ibyamamare muri politike, byose nta handi wabikura atari kuri Bizaza TV Rwanda. Weho ukomeza ukore subscribe, ukore share, maze ibiganiro byacu na documentary zacu bikugeraho umunsi ku munsi kandi bishya. Amateka yaranze isi, ibigezweho ku isi, ibyaranze isi mu buzima bw'isi, ubukungu, urukundo, iterambere n'ubumenyi bw'isi, ibinyabutabire ndetse n'ubukorikori, byose bijyanye na techinology tuzabiguha umunsi ku munsi. Nawe kandi uri mu gihugu cy'i Burundi ugakora subscribe akakanya, menya ko utangiye urugendo rushya n'ubuzima bushya bwo kumenya isi n'abayituye. Muhaye ikaze. Gusa reka nongeye nsuhuze abaturanyi bacu mu gihugu cy'u Burundi, Ngozi, Cibitoki, Bujumbura, namwe muri za Uganda, namwe muri za Tanzania, abari mu gihugu cya Kenya, abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mwese mudutera inkunga muri Kota Masimbi, ndabasuhuje mbifurije ikaze. Abari mu gihugu kandi cya Central Africa, abari muri South Africa, abari mu bihugu by'uburengerazuba ubwo ni za West Africa, abari muri Amerika n'abari Burayi, ndabasuhuje. Gusa ndagusabye ngo ntega amatwi wumva akantu ku kandi, umunota ku munota, isogonda ku isogonda, maze wumve kandi umenye. Muhaye ikaze mu muryango mugari wa Bizaza TV. Umukobwa umaze kuba mukuru kandi akaba ageze mu myaka mikuru, abana n'ipfumwe cyane iyo atari yabona umugabo umukwiriye. Biragoye kubona umukobwa w'imyaka 40 kuzamura, cyangwa se ukabona imyaka 30 kuzamura, uvuga ko adakeneye umugabo cyangwa se ko hari uwo adashaka ko amutereta. Benshi muri iyi myaka baba baramaze kwiheba cyane ku byerekeye gushaka, ku buryo baba batangiye
gutekereza ko batazigira babona umugabo habe na gato. Uyu mukobwa wamaze kwiheba rero hari icyo asabwa kugira ngo mbere na mbere mu buzima bwe ndetse akabiha umwanya. Ibyo byose mbere na mbere mu buzima bwe akabiha umwanya, yamara kubiha umwanya akabyitaho igihe gihagije nk'uko tugiye kubibabwira aka kanya. Mukobwa, kuba umaze igihe cyangwa se kuba ugeze muri iyo myaka si uko uri mubi cyangwa se kuko udahwitse cyangwa se udashamaje, kuko ushobora gusanga ari amahitamo yawe, ariko kuri ubu ukaba ukeneye kugira umugabo kandi umugabo mwiza ukubereye. Dore icyo ukwiriye gukora. Icya mbere na mbere ugomba gukora ni ugukomeza kwiyitaho ugasa neza. Iki ni cyo kintu cya mbere uyu mukobwa akeneye gukora. Mu gihe uri umukobwa ukabona imyaka irimo kugusiga, si byiza ko wiheba ngo utekereze ngo byararangiye. Oya, fata umwanya wawe wiyiteho rwose, wambare neza ndetse ukunde no guca mu bandi utuje utihuta cyane. Ibi kandi bizatuma urebwa n'abatari bake bashobora kuvamo uwawe. Muri uko kandi kwiyitaho hari ukwambara neza, kwisiga, kwita ku musatsi ndetse n'ibindi ushobora kuba wakora bigatuma ugira ubwiza cyane. Bikaba byatuma kandi n'abandi bose batakwitagaho batangira kwitwitaho kugira ngo babone ubwiza uri kugenda ugira. Bityo ibyo byose bizakuriza. Icya kabiri ugomba gukora nanone ni ukwigirira icyizere. Ikinyamakuru cyitwa ngo mywellnesshub.com kivuga ko umukobwa ugeze muri iyi myaka aba agomba nanone kwigirira icyizere. Mu bintu byose ukora utakaza icyizere muri rubanda no mu bo mwirirwana. Ntugatume hari umenya ko ubayeho nabi cyangwa se wabuze umugabo. Haba mu nzira, gira icyizere ibintu byose aba ari wowe ubimenye cyangwa se ubikora neza, ukabikora ku giti cyawe, ukabikora neza kandi kurenza abandi bose muri kumwe. Icyizere. Icya gatatu ugomba gukora, ba umuntu mwiza cyane mu buzima. Ukwiye kuba umwana mwiza kuri bose. Niba ukeneye umugabo urasabwa kugira umutima mwiza, kuko umugore akundwa ku nzira cyangwa se agakurwa ku nzira. Akundwa ku nzira, agakurwa ku nzira, akabonera ku nzira cyangwa se mu muhanda. Umuntu muzahura akabona umutima wawe mwiza nuko urimo kumufasha utamuzi, bizamukura kugeza ageze ku mutima we, maze umutima nama we akubwire ko yagukunze. Icya kane ugomba gukora mu buzima, iga guteka ndetse no gukora indi mirimo itandukanye. Ese wakwibaza uti, utekereza ko umukobwa utagira icyo yitaho mu mirimo yo mu rugo azabona umugabo byoroshye? Oya, igisubizo nakubwira n'ubundi cyihuse ni oya. Kugira ngo ubone umugabo nuko ukwiriye kuba uzi imirimo yo mu rugo kandi imirimo runaka itandukanye. Icya gatanu gikomeye cyane nakubwira, ba wowe ubwawe. Muri byose rero urasabwa kuba wowe ubwawe. Umukobwa uba wifuza kuba runaka kugira ngo runaka amubone ko uwo baringanira cyangwa se uko baganira. Niba ukeneye umuntu mukwiranye, nuko wowe uba ubwawe, haba mu myambarire, mu migendere ndetse no mu buryo uvuga cyangwa se uhagarara. Ba wowe ubwawe. Wishaka kugenda nka runaka, uko atuye, uko akora, uko asa, uko yambara, nibye si ibyawe. Wishaka kumugendaho cyangwa se ngo mwigane, wigana ingendo y'undi, iyawe igasigara. Kandi inseko y'undi uyiganye, iyawe ntabwo iseka nk'iye. Icya gatandatu ukwiye gukora, irinde amagambo y'abaguca intege. Ikintu kigora cyane abakobwa bagumiwe ni amagambo yabo baturanye, iwabo mu midugudu, iwabo mu tugari, iwabo kandi mu mirenge.
abo bakorana cyangwa se aho bahurira mu biganiro runaka, mu iguriro cyangwa se mu masoko, kwa muganga, ku mashuri, ku nsengero ndetse n'ahandi henshi cyane hose baba baguca intege. Uriya si uko ateye, si uriya wakwiye gushaka, si uriya wakakwiye gukunda runaka banka runaka. Ibyo ntibiguca intege mu buzima bwa buri munsi. Bikore uretse wowe ubwawe, nta wundi uzi imvune zawe n'imihangayiko yawe ufite. Gerageza ube wowe kandi ube wowe ubwawe ku giti cyawe, kandi ukore neza, ukore cyane, uzamubona kandi ubone umugabo mwiza ugushimishije. Nitwa Eric Nshimimana. Nibikunda ukore subscribe, ukore share, maze ku biganiro byacu na documentary tukugezaho umunsi ku munsi uri mashya, imikino, imyidagaduro, urukundo, ubuzima ndetse n'amateka na politique, byose tuzabiguha umunsi ku munsi. Niba bikunda kandi uza kuri iki kiganiro cya Love and Secret kuri Radio Flash FM 90.4, ni njyewe ukikugezaho kuva kwa mbere kugeza kwa kane. Kikaba gitangira kuva kuri saa 3 kugeza kuri saa 5. Twigamo byinshi cyane mu rukundo, inama mu rukundo, ibyo wakwiye kugira ngo ubone umugore mwiza cyangwa se umugabo mwiza, umukobwa mwiza wifuza gukunda. Byose bica mu kiganiro ni cya Radio Flash FM 90.4, uzajya ukurikira, ni njyewe ugikora. Nta yindi nteguza, naho ubutaha.